Hello, muraho neza, mbahaye ikaze nanone kuri Deja Vu Space. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku kintu abantu bakunze kuvugaho bitandukanye, gutembera. Abantu babivugaho bitandukanye, hari abavuga bati gutembera se, gutembera ntacyo mbibonamo, abandi bati ntabwo umuntu yatembera adatembereye ahantu kure ngo ajye ahantu kure cyane, ariko uyu munsi wa none ndashaka umbwire se wowe gutembera ni iki kuri wowe? Gutembera ubifata gute? Gutembera si ukugenda gusa, ahubwo ni nko kuvugurura umutima n'ubwenge, ni uburyo bwiza bwo kwishimira ubuzima uko buri. Gutembera ni igihe umuntu afata umwanya akava aho asanzwe aba cyangwa ahantu asanzwe akorera, akajya ahandi hatandukanye n'aho asanzwe amenyereye.